Mwatwibwira? Nitwa Twagirayezu Thadée, umuyobozi wa koperative ADARU. Hanyuma tubonye hano ku muhanda habaye imvururu, aho abamotari n'abanyonzi bari gusa nk'aho barwana n'abantu baba baparitse hano. Ibi mwari mubizi? Biraterwa n'iki? Ya, twari tubizi. Ikibazo kirimo ni aba iyo nakwita nk'akavuyo k'abanyonzi n'ibi bimoto bimeze nk'ibitwara imizigo, biraza bigapakinga imbere y'amaduka y'abantu, ku buryo nta muntu ushobora kwinjira mu iduka. Iyo ubona rero aba bantu barimo basa naho abakozi b'iri duka bararwanya, basa naho barwanira uburenganzira bwo kugira ngo abakiriya binjire, noneho abanyonzi n'abari b'imoto nabo bakanga kuhava. Nicyo kibazo gihari. Urabona ko barimo kurwana. Ikibazo gihari rero ahanini ni aya mapakingi y'amagare na parking ya biriya bimoto bitagira aho bihagarara, ugasanga bihagaze mu muhanda. Nk'ubu ngubu guhera saa 11 hano haba hari embouteillage, kuko udashobora kubona aho unyura. Niyo bamuvugije niho bati "Va mu muhanda", reka da, ntabwo avamo, ugasanga mbese ni akavuyo. Turashaka kugira ngo turebe ukuntu twakwitabaza trafic kugira ngo ize kurebe ukuntu yadukemura ibi bibazo. Ku bwanyu nk'amwe mufite ino nyubako hano ya koperative ADARWA, kuba aba bantu baparika imbere wenda y'inyubako yanyu bibagiraho izihe ngaruka? Ingaruka ni uko nta bakiriya baza, kandi twagerageje no kugira ngo tubamobilize baze tubaho bapakinga, ariko ntabwo bashaka kubyemera, bakavuga ngo bashaka gupakinga aha ngaha kuko niho babona nyine. Ugasanga rero n'aba bakodesha aya mazu nabo ni ikibazo, kuko baraza bagafunga imihanda, bagafunga umuryango, ku buryo nta muntu ubona aho yinjira ajya mu iduka. Iyo rero bibaye nijoro, noneho n'aya maduka bareka kuyafunga bakajya mu muhanda hagati, ugasanga urabizi ko hano haba trafic nyinshi cyane. Ni iki musaba nk'inzego z'ubuyobozi? Turasaba traffic police kugira ngo ize kureba dukemure ikibazo, irebe ahantu yashyira aba, idufashe turebe ahantu twashyira aba bantu, kuko bahagarara mu muhanda. Murakoze.